Muraho neza, twongeye kubasuhuza cyane. Mbere y'uko dutangira, ndagira ngo nongere mbibutse ko mwakanda aho hantu handitse subscribe, hari akazogera mugakandaho, hanyuma mugakanda na like, hanyuma mukanasharinga. Mbacire umugani mbabambuze umugani, n'uzaturuka ikantarange azasanga ari ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzivure. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigaye inka n'ingoma. Murakoze cyane rero, kadukomeze umugani tugezeho. Ni umugani mwiza wakunzwe cyane, umenyekana mu nce zose z'igihugu. Ni umugani wa Nyamugenda. Habayeho umugabo akitwa Nyamugenda, bukeye ajya kuragira inka ze. Ageze mu rwuri ahura na Nyiramushi, umushikazi w'impyisi. Nyiramushi iti: "Waramutseho, Nyamugenda?" Nyamugenda ati: "Waramutseho nawe, Nyirampyisi." Impyisi iragenda, bukeye iragaruka iti: "Waramutseho, Nyamugenda?" Ati: "Yego." Impyisi iti: "Mbese iyi ntama yawe irara he?" Nyamugenda ati: "Intama yanjye irara iruhande rw'ikigega." Impyisi iti: "Iki kintu ufite ni igiki?" Undi ati: "Iki kintu mfite ni ubuhiri." "Ese ubu icyo kintu kakimaze iki?" Ati: "Nkabwiraririza, nkaba nabukubita ikintu cyose cyantera, aho cyaba gituruka hose." Nuko Nyamugenda arakomeza arayiganira, nayo iramwumva, ikamubaza akayisubiza, nawe akayibaza ikamusubiza. Nuko impyisi irongera iti: "Icyo ni igiki?" Nyamugenda ati: "Iri ni icumu." "Ukarimaze iki?" Ati: "Nkaritera uje kuntera iwanjye." Impyisi iti: "Iritaye mu matwi." Bwije Nyamugenda aracyura, intama ayizirika ku kigega, arugarira, yicara ku gicaniro. Impyisi nayo ijya kubwira zene wayo iti: "Nimuze njya kubereka aho tujya gukura intama." Izindi mpyisi ziti: "Hogi." Ziragenda ngo zegere urugo, impyisi irazibwira iti: "Icyo ni mube mworoheje, mube mugumye aho ngaho ku irembo." Hanyuma iragenda ngo ibanze ijye kugenzura. Iragenda inyura mu myugariro, ngo igere imbere mu rugo, ibona intama aho iziritse. Irasota, irasotasota, ngo ijye kuyifata, Nyamugenda ayikubita ubuhiri mu gahanga, iti: "Cyuko." Irirukanka ngo ijye kugera mu nkike y'urugo, ayikubita ubuhiri. Igarutse igana mu gikari, ati: "Po!" Impyisi irasimbagurika irenga imyugariro. Ngo izamare kurenga imyugariro, izindi mpyisi zari zayitegerereje ku irembo zirabaza ziti: "Ni iki se kandi?" Impyisi iti: "Nimuhore mwabana mwe, nimundeke, nabatabaje ngo muze mumfashe nkanga kuntabara." Izindi mpyisi ziti: "Witubeshya rwose, nawe ntacyo wari uzanye." Nuko birabibaho, biraganira n'izo mpyisi hagati yazo ubwazo. Nuko impyisi ziragenda, ngo zigere hirya zibona impyisi iracumbagira. Ziti: "Se ko ucumbagira byagenze bite?" Iti: "Ntacyo, bana banjye." Bukeye impyisi iraza isanga Nyamugenda mu rugo, ivuguta umuti irawumutera. Nyamugenda ati: "Shishishi," acika intege ibyo kurwara. Impyisi igira ya ntama iyikubita hasi, irayica, irayiheka. Igeze hirya iti: "Ntabwo twari icyo utazi." Iyikubita urwara, irayishikura, iratamira. Igeze aho iti: "Sincura abana banjye." Iragenda ishyira abana inyama bararya. Mu wundi mugoroba impyisi iragenda, igeze mu nzira ihura n'umugore ujya iwabo, iramuyora, imukubita hasi, imwaka inkanda yari yambaye n'uruhu yari yiteye mu bitugu, ibyikubitaho. Iragenda no kwa Nyamugenda wari urwaye, irasuhuza iti: "Mbe Nyamugenda, ko warembye?" Nyamugenda nawe ati: "Ayi!" Ati: "Ko ari wowe wari mushiki wanjye se, none nkaba nje kukureba." Impyisi nayo yinjira mu nzu, bagira ngo ni mushiki wa Nyamugenda uje kumureba, bararamukanya. Abana bagize ngo baratsa mu ziko, iti: "Mwikwatsa daweya, nahinduye ibara." Barayigaburira, baranayisasira, ngo bigere mu gicuku bakaba bayihaye akana ko kuyiraza, irakamira kayitambama mu muhogo, irasepfura, irabyuka, ijya aho Nyamugenda yari aryamye iti: "Nimucane ndumike Nyamugenda." Impyisi iramurumika ngo nayo imuteye ihembe, imukubita amenyo, igihanga kiratendera. Iti: "Hubu!" Ihubukana amazuru n'inyana yo mu ruhongore. Naho impyisi ikigera mu rugo yabajije Nyamugenda ngo bazamuhambe he. Nyamugenda ati: "Bazamuhambe mu kibumbiro cy'inka zanjye." Impyisi imaze kugenda baratabaza, basanga Nyamugenda yapfuye, bamuhamba mu kibumbiro cy'inka ze nk'uko yari yasize abivuze. Bukeye impyisi iraza izanye na za zindi zicukura cya kibumbiro. Zimaze kugenda, zimaze kugera aho bamuhambye, ziramutaburura, ziramuhagarika, zamuhagarika agatemba, zamuhagarika agatemba. Zirirahira ziti: "Yampaye inka, umutamizi w'intore ntagira intege, ko bitambaro wampaye inka." Umwana wari ugiye kwihagarika abona impyisi zirimo zirahagarika umuntu agatemba, zigahagarika umuntu agatemba. Umwana ariyamira ati: "Yewe," ati, "sinzi icyo mbonye, sinzi uwo mbonye usa na sogokuru." Impyisi ziramuhagarika agatemba. Undi mwana wari hafi aramwumva, ati: "Nimuze tujye kuzitegera ku iriba, cyangwa se tubanze tujye kuzitegera ku isenga yazo." Baragenda bazisanga ku iriba, ntibajya ku isenga yazo. Basanga impyisi ziramuhagaritse, bazitera amacumu zikamukinga. Babonye ko ari we bari gukomeretsa n'amacumu bari gutera, bati: "Nimuze tujye ku isenga yazo." Umuhererezi aragenda aryama mu isenga afite n'ubuhiri, abandi bihisha mu bihuru iruhande rw'iyo senga. Isenga naho impyisi ni inzu z'impyisi. Impyisi ziraza zimaze kumurya zamurangije neza. Zibonye umuntu uryamye ziti: "Uyu si umupfu, ni akayobera." Ba bandi bari bihishe hafi aho bose baraje barazigota, barazitema, bazitera amacumu, zose zirapfa. Izo mpyisi zose zari eshatu. Iya mbere yari Nyamuvuna na Gacinyanzugi na Nyiramushi nyina wazo. Sinjye wahera, hahera umugani wa Nyamugenda. Inama twakora rero muri uyu mugani wa Nyamugenda ni inama eshatu nziza zigendanye. Niba ukurikiye neza uyu mugani, mbere y'uko wumva inama ujye ubanza ukurikire umugani kugira ngo tubashe kumenya neza icyerekezo n'icyifuzo cy'abakurambere bacu bashingiragaho bari gushaka guca iyi migani. Inama ya mbere twakura muri uyu mugani: si byiza gucudika n'umwanzi. Iyo ucudika n'umwanzi akumaraho abana, iyo ucudika n'umwanzi akumaraho ibintu, iyo ucudika n'umwanzi uramuhongerera ntahwema mpaka agucuraniye ugashiramo umwuka. Nubona umuntu rero afite urwango, nubona umuntu afite ubucabiranya bwatuma akunyaga ubuzima bwawe, jya umugendera kure, kuko nta cyiza cyava muri uwo nguwo uretse kumubisa. Ntuzamugirire nabi nawe, ahubwo inabi ye ujye uyitura ineza, umuhunge, umwime urwawe. Inama ya gatatu, ya kabiri twakura muri uyu mugani: ntugatange amakuru yose ku bantu. Mwumvishe ko ibyo mu ndimi z'iki gihe twakwita nka data collection iyi mpyisi yakoze, yabanje imubaza uwo ari we, imubaza amatungo afite, aho arara, imubaza uburyo yarariramo, imubaza igihe aryamira, byose irabimubwira, arabibwira. Nibyo rero iyi mpyisi yahereyeho iza kumwirenza, iza kumwica no kumumarira amatungo no guteza icyuho mu muryango. Nawe rero abakubaza amakuru bose ntabwo ari ngombwa ngo uyavuge. Ntukavuge ngo uvuge n'akari murore, jya uvuga uziga, niko mu Kinyarwanda bavuga. Ntukavuge byose ngo wishyire hanze, wishyire ku karubanda ibyawe n'umugabo wawe, ibyawe n'umugore wawe, ibyawe n'abana, iby'ababyeyi n'ababyeyi, oya, ibyawe na shobuja, ibyawe n'abo mwiganye. Jya ugira byinshi ubika, uvuge dukeya natwo kandi mu gihe cya nyacyo. Inama ya nyuma twakura muri uyu mugani ni uko urugomo rugaruka nyirarwo. Izi mpyisi urugomo zagize, mwumvishe ko amaherezo birangiye zirugarutse. Cyane cyane ku bakiri bato rero, cyangwa se n'abandi bageze mu kigero cy'izabukuru, ni byiza yuko tuzibukira icyitwa urugomo cyose tukacyitaza, ahubwo tugaharanira gukora icyatuma tugera ku bintu byiza byatugeza ahantu hafatika. Ibiri muri uyu mugani rero byose byakusanyijwe kandi byandikwa na Musenyeri Aloys Bigirumwami, bisohoka mu gitabo cyasohotse mu mwaka w'1971 ku Nyundo, mukaba mwabigezwagaho nanjye, Inkotanyi y'Iminega Rwagitinya. Murakoze cyane, naho ubutaha.